Rero ndabashimiye cyane, ndetse nshimiye AIM Global Rwanda bw'aya mahirwe. Kuba mpagaze hano imbere yanyu ni ibintu bikomeye cyane kuri njye. Ndashimira Imana mbere na mbere kuko yampaye aya mahirwe yo kubana namwe. Rero ntabwo ndi butinde ku buhamya ngiye kubaha. Njyewe Joseline Ingabire, narwaraga amibe. Kuvuga ngo niga tronc commun nagize ikibazo cyo kuribwa mu nda, nkazajya ndibwa cyane cyane. Nari umukobwa munini cyane birenze ahangaha, ariko kubera ikibazo cyo kurwara amibe y'ubwoko bwa histolytica. Ababizi, ni ubwoko bwa amibe buhora bwimuka, rimwe buba buri mu mara, ubundi bukajya mu gifu, ubundi bukajya mu mwijima. Rero biragoye kugira ngo muganga azakuvure iyo ndwara ikire. Rero maze kubona amahirwe yo kugera muri iyi kampani, ukwezi kwa gatanu k'umwaka ushize 2021, nabonye zino produit, ndavuga nti: "Ese ko nirirwa mpostinga, ubundi ngewe wakwita ku buzima bwanjye mbere na mbere?" Ari nayo mpamvu mbashishikariza mwebwe abanyamuryango kuba mwakoresha zino produit, zongera ubudahangarwa bw'umubiri. Ntabwo ari ngombwa muzifate ari uko urwaye cyangwa se warembye, zikoreshe kugira ngo ugire ubuzima bwiza. Bityo bizagufasha gucuruza, yego, ariko nawe uzagira ahazaza heza. Niho rero naje kwegera Clement, ndetse ndanamushimira cyane. Ndamubwira: "Ese Clement, ko mfite ikibazo, ko ndwara amibe, ko nivuje byanze, nanyweye imiti byanze, ni gute nabigenza?" Najyaga ngira ibimenyetso, wasanga hari n'abo muzi babigira. Jose, naribwaga mu nda ariko nta appétit nagiraga. Iyo nafataga ibiryo natamira rimwe, kabiri, numvaga bigiye kugaruka. Si ukubabeshya, kuborosa byo byabaga ari ikibazo. Nakozaga uburoso mu kanwa atangira kuruka, atangira kuruka. Narya ibintu birimo isukari ikibazo kikaba, kandi nkakomeza kunanuka, nkumva ntabwo nshonje ariko ntariye. Murumva byari ikibazo. Rero dufata amafunguro kugira ngo tubashe kubaho. Niyo mpamvu rero nshimira cyane Clement, yaramfashije. Bamwe njya bivuga ngo nsigaye ngira appétit cyane, bakambwira: "Kubera icyo utabyibuha?" Ariko nkababwira ngo ibyo si cyo cy'ingenzi, icya mbere ni uko meze neza, kuko nahoraga ndwaye, ugasanga mu ishuri mpora nsohoka, mpora nsohoka, ntabwo niga neza. Ariko iyi saha nta ndwara n'imwe nkigira kubera produit. Kuvuga ngo Clement icyo gihe yampaye complete, sinzi niba hari hano hafi complete hamwe na Minodine, umuti uba muri farumasi. Ndayikoresha, ndetse kugeza n'iyi saha complete ndazikoresha, atari uko ndwaye, ahubwo kugira ngo umubiri wanjye na za ndwara zindi nari kuzarwara mu myaka ikurikiraho cyangwa se myinshi izaza mbashe kuzirinda kano kanya. Rero twite ku buzima bw'abantu, yego, ariko natwe ubwacu tubwiteho, kuko ntabwo uzaba miliyoneri, ntabwo uzaba umuntu ukomeye cyane urwaye, uhora urembye. Rero banza wite ku buzima bwawe, wita no ku bw'abandi, ukorere amafaranga ariko uri umuntu muzima. Amafaranga menshi mu mubiri.